mutasi we enda jya kamahana yawe ni nkaya mutesi enda jya kubagira ihene gabaye iki akira amafaranga yawe sibyo ngibyo uza kunkangisha ngo ama ko nagaguhaye ngo si umwana wawe se si wa mukobwa wawe none suri kubimbaza ngo bigende gute ibyo birakureba ntabwo ari kumbibuza ari we none se nyine uri kubimbaza ngo bigende gute nicyo ndi kukubaza none se ko ndabiri kumbwira nawe ga mwarimo meze gute mwebwe se twe turi aho nze muraho bravo none se basigaye babana mwa ariko nawe ugira urashyanuka ugira ubugambo nk'ubwo agasuramo mama yego nari ndimo ngenda murana mutesi mu nzira mbona byamucanze kwigira inama ndavuga nti reka nze ganire byibuze muca inkoni zambe ukuri kw'Imana mumurebe nawe arakuriwe pe ageze kure nta n'ikintu kimwe yabasha kwimarira rero umusanzu iyo ngiyo ruguru yabuze niyo yerekeza ndavuga nti ariko reka nze nganire ndabizi ko uri umubyeyi waca inkoni zabo ahantu ukuri kw'Imana mubabari ndabizi yuko bidashimishije ariko ugire impuhwe nanjye ndababona ko uri umuyobozi mwakoze kumugirira impuhwe ariko se ntabwo akubwiye hari n'icyatumye mwirukana mbonye nta byinshi navugana nawe rero uwo mwana w'umukobwa rwose reka nkusobanurire uwo mwana w'umukobwa dore niwe mfite aha ngaha wenyine yaraje mbona bungukanye natangiye iyo nditari yanagaragaraye mubaza ndinze kuzasarara yananiwe kumbwira uwo muntu wamuteye ndavuga nti rero reka mushushubikanya ni mushushubikanya wenda aramusanga none ko atarimo amusanga ngaho nadufashe wenda nawe umfashe atubwira uwo muntu wamuteye iyo wenda nanamubabarire ariko byibura mvuga nti ndi kubabarira umuntu nzi nyiri iyo nda Yesu wakakanya kuruzi yerera ubafatiwe aha nabigenza gute ni nayo mpamvu nanjye mvuze nti reka nze tuganire kuko kurabona ko kuri kandi icyabi cyari cyo cyose buryo n'uwacu yewe none se muyo numvise bakwita umuyobozi ngira icyo ndakungubaza ariko Gikiri ntabwo nkumbuye umeze neza nayo nkukumbuye wese amakuru ni meza yabaye mwiza ari ntabwo bikabije cyane nayo wabaye mwiza ko nagusize ntabwo ariko nyigusanze twabaye inzobe oya ntabwo mu bintu by'ikigali se subizi ariko nuko utarumerewe i Kigali se babaye nje numvaga bavuga ngo wari umusirikare nje niko mbyumvaga yari umusirikare so undi ntago ari umusirikare ariko ushaje nabi nawe
none simwe nje naho nigeze mubonaga nje kuva kera nabonaga ndamukobwa watwaraga indango agume mu hirandakambura abana ibyo byose ngaho yabaga ari igikenya agakenya bo mu rugo none ngo amajambere gaje mwana we mzee ibyo uri kuvuga byose ni ukuri ariko noneho burya babizi ko bavuga ngo nibyaye ikibazo irakirigata kandi ntabwo twamujugunya burya no wacu bishaka kuvanga ubu nitwe ngo nige wakoze amakosa agiye wamusohoye we yaje kukiregatisha iki aje kukirigatisha kuko wakibyaye mwa oya kirigatisha mzee ntabwo ari narimvuze ahubwo narimvuze nti turebe ukuntu twaca inkoni zabo yewe rero dore ikintu ugiye kumunsabira maze nawe ukabanya ubwo bwamba aho ngaho nk'uko abagore baba bashize ibisoni dore ikintu nkwisabiye rata rwose uva aha ngaha tugisezeranye ni umwana wanjye naramubyaye nambwira umuntu wamuteye iyo nda nta n'uwo nenda kujya kureba sina namukeneye ariko byibura nanjye nk'umubyayi we nicara mvuga nteye inda uvaho mumbarije umuntu wamuteye iyo nda nawe mumbarize umuntu wamuteye iyo nda wenda nambwira ati nuwamfashe ku ngufu ariko sina namuzi nanjye agahinda kagomye kanyatira aha ngaha byibura n'uwo mwana murera mvuga ntuye mwana ntasagira mumbarize rwose burya nanjye mute watubwiye umuntu waguteye iyo nda n'umusirikari areba yumva koko wamumbarije nanjye sinkubeshye ntako ntagize ngo agerageza mumbwire ariko ubwo bidakunze ntako twese tutagize ese umwana azitwa iki azitwa iki aha ngaha muri uru rugo uyu mwana wande umwana tuzamufata nk'umwana w'umuryango kuko ko nkorera ishyano nawe muzee nawe ibyo bintu hari umuntu utangira kurengera bahita babagira inzobe oya nyine no kwera amakrima yaho urabona mu cyaho nyine ntabwo umuntu yabasha gucya ariko kwa n'amakrima y'i Kigali ubuzima burahinduka zabaye mwiza wabaye mwiza oya ntabwo ari cyane utu tuntu usigaye wambara ubu si duhenze oya ntabwo duhenze ntabwo bihenze none se waje ryari sha ubu ngubu rwose nibwo nari nkigera mu rugo niyo mpamvu nanje kukureba uze gutari wambwiye ubwo ngubwo nyine nundi numvaga ndi ukuboneka ko nanje kukureba kuko nari nkumbuye wabaye umuzungu pe wabaye uzi imisatsi njyamo abazungu baba bafite imisatsi iyi se we ni ibisanzwe sheri ni ibisanzwe burya iyo abantu bagiye i Kigali bahita baba abazungu ntabwo ari kuri buri wese nanjye nzajyayo pe buryo ntacyo twaye ariko sinarimba rubivuze ntari nga mumbise uko biri kose sinzi nawe niba muzi cyangwa atamuzi kiriho cyo nta kintu na kimwe arimo kutubwira ariko twamugirira umuntu ariko mwashyizeho n'amategeko yanyu tumujugunye mu none se muhanda itegeko rivuga iki washyizeho itegeko noneho ni ikinani rero niba yananiye namwe mw'abayobozi arabananiye si ikinani kuko ari igumye ubwira ngo ni ikigashige ndamubabarira pe ariko natubwira ise uwo mwana ngaho mute se wakwihanganye ndenda kukugira maze usubire mu nzu ngaho mubwira wenda njyewe nyihurira do nyirangare kajyanga ntacyo nongera kukugira pe ariko rwose natubwire pe ihangane mwana wa mama tumeze nk'abari kuvomerera oya ntacyo kandi yaragiye kumutubwira nawe rero ntabwo kugendera ngo nuko umuzanye nawe wigumye umutetesha aha ngaho rata tubwire mute ngaho tubwire nambabarira ariko ntabwo namukubwira mutesi rero mbivugira imbere y'uyu musirikare njyewe nyirangare n'ubundi navukiye kuruha ndakubabarira ariko icyo nzi cyo sha ngaho ndifata ibintu ujye mu nzu ariko simbabazi washakaga ngaho fata ibintu ujye mu nzu murakoze fata ibintu ujye mu nzu ndago bikeze ndakambura abana maze nawe rero haguruka uvanga oya nje ndabivuga ntahega ntawenendaga guca amarara nje ndimo ndareba mwana we mutajya mu nzu murakoze no haguruka ngaho murakoze namwe
ngaho fata ibintu ujye mu nzu fata ariko nubwo nkubabariye mutesi nubwo nkubabariye nakira ntabwo uzongera kumbwira ngo urarushye ngo ese ngo ndajya ngo kugira gute ngo umugongo umva nzagukoresha ntabyo kunetaho ntabyo kumbwira ngo urarushye vayo ngwino birenda kubwiraga ngo jyana ihene ukigira gutya ngayiwe ngo umwana agiye kuvayo nushaka uzamubyarire no mu murima ahubwo mu gitondo urajya guhinga yego urimo kunyumva yego ese vayo byuva ye murakoze sawa murakoze mubyeyi Yana kitwaye n'ubundi uracyari mwiza nka mbere. none se ubu ngubu tujye mu rugo cyangwa Okay, na trust tujye mu rugo. Hari ikibazo? Hari ikibazo? none se mu rugo nta kibazo tugende hariya cyangwa tugende mu rugo Nta kibazo tugende mu rugo. Hari ikibazo? tugenda guha amata n'ibijumba byokeje Subiza ko mbikunda se kuva kera twarabiryaga. Ubimamagariye iki? none urajyahe ko mbonye urumuri muri iki cyaro mbega umukobwa nyine nuko mukunda nari ngiye kukwangaho nk'icyumweru wasomye bibiliya handi harimo ngo Bikira Mariya ukuntu yasaga neza yaje muri iki cyaro harya witwa nde witwa nde biza niyo bakwita Mukamusonesa cyangwa Gacuma k'amagambo sigwa umugabo witwa iryo zina usura umugabo nakwara umusore witwa iryo zina cyambwira nk'umuntu wakubyaye rwose kabisa yicaye akajya nk'ubwo uramurutuje mahongwe namubwire bimeze nabi ari kugira ngo mbwire ubwo busutwa ahubwo muhobera nguhe inkuru naguhamagariye ibeshye unkoreho asuba umukozeho gutya gusa binda gukubita hari icyo nabo mbwira ikintu mpamagariye ntahe njye guteka burije umva se bivuga utanyegereye ariko uri kuhumura ukuntu kubera kwirirwa nyunga nyine ndagira ngo se ko nshaka ko n'abandi bantu babyumva nshaka nyewe wari wowe wenyine ubyumva nasa none ndo biwinyegera wa mukobwa kwa Kamari yaje urajya kuba yaje kubaho n'abantu yabaye umuhinde namurebye mutwara ku igare yewe mbega umukobwa mwiza ko nyine nawe uri mwiza ariko nyine ntabwo wageze ahepe kwa kundi yasaga yirabura kwa kundi avuga nka papa byose yarabisize yarabyibagiwe yabaye keza koko ahubwo no ufite ibibazo abasore bose agiye kubatwara usigaye uri aho ngaho warananze bize cyakora umugabo uzagushaka nta gihombo azaba afite ushaka se ngiye kungira muzi ndavuga ngo umugabo uzagushaka nta kibazo azaba afite kuko uzajya umucurangira uziko urenze abagore bose babaho nk'ugumamagaye kugira ngo mbwire iyo nshinzi yaje wamuteresa arakwemera se noneho ngiye kubona amahoro ngiye kuruhuka kubera ikiri kunyita umugore ubundi se ubona ari umugabo ko murambikubaza ndi umugabo ahubwo wowe uri nyakagore nta n'ubwo uri umugabo muri iki cyaro rwabone umugore unyonga igare nawe sindi kwigisha buri munsi n'iryakunaniye none wowe uri kuza unyivugishaho ahubwo mugiriye inama ahubwo mva kubwira akantu waretse tukikundanira kandi wabonye ibitonore wabonye amazuba ngeze kumbaza urumva nanjye kubikubwira kugira ngo nigendera utazababara wirukanka kandi abakobwa benshi baba banyishakira buriya wowe nuko wigiriye amahirwe none kuyapfusha ubusa najya mujyana ku igare ukajya kuvoma ukajya gucuruza avoka nguhetse ku igare ntego rero urumva ugize amahirwe wakaza sibyo subwo wabyemeye nyoko yarabyaye cyo kora yaherekeje abandi nibyo yari umamagariye witahere nibyo ngibyo ariko nyine tunagumanye nabyo byaba ari sawa gumana nande njye nawe none se kugiye n'ubundi urasebye mbega agakobwa kabaye keza
enda jya kamahana yawe ni nkaya mutese twari enda jya kuragira ihene mama baretse ko nayahiriye hano hari ubwatsi nkaba nyaye buno bwatsi basi nkayahura nimugoroba wagiye se kuyiragira zikarigwa mvira mu kabande gukura ibijumba ariko usibye ko mvuga gatoya ngo nk'amabere sikoro bimeze bite se cyangwa hari ribi hari bikoze neze ko umewe bimeze bitari mbwira niba ufite ikibazo mbwira ndi gutekereza utuntu twinshi ariko nyine nta byadanje tu hagize umuntu ukubwira akakubwira gutyo hari ikintu watoramo ntuse ushaka mubwira iki mwana ahubwo se hari ikintu ndimo ndibaza iminsi baguhaye y'ikibari ntabwo irangira mwarambiranye se mwarambiranye uzi ko wagira ngo barakwirukanye nyine narambiranye oya ariko nyine ariko iminsi ndacyayifite Nzi si iminsi 10 ntirashira cyenda ndabona hashize nka 15 ese ibyumweru bingahe nibigiye gushira ibihe byumweru bingahe bibiri reka uziko n'iminsi 10 nta irimo ndumva bibaye byinshi pe ubundi ahubwo si ikibazo mfite nakurambiye oya cyangwa hari ibindi bibazo bifitiye biri gutuma bizamuramo n'ibidafite agaciro urebye bari n'umukobwa uri kunkoroga nabimenye byaribye nibyo n'ubundi biba byagucanze ni ndungu wagira ngo barakanterereje no mu nzozi umenya kantera azaho ni kandi uri kuvuga kandi ka mahoro kuva mu koya aho bwakereye wakoze iki ugisha ukuri ntabwo nagiye guhinga uhemye nkavayo nkasanga ugihemye none ni ngwane ihene ngo ujye kuyiragira ngo henga yewe nayo ni inshinzi nkamutese enda jyana handi ujye uyijyana neza ikaza gusimbukana umwana agatakara ntabwo namenya aho njya kubisobanura wafashe ikiziriko kigufi ariko uyu mugore ameze atera maze kazi kwishanga ahantu hose kaba gahari ahantu ngeze kaba gahari wagira ngo cyakoze ayo koro uretse kwigira icyohe mahoro abaye iki wambara umbwire mahoro abaye iki ufite undi se wabonye umuruta mwese mahoro abaye iki ubona mahoro ari umukobwa mwakunda mahoro ni umukobwa mwiza uzi ukuntu ari agashinzi we ntabwo uba uhari biriya ntabwo ari ubushinzi uriya nakurira mu nzu urebye nabi uriya hari undi ufite urumva ko cyise hari undi ufite se numva babo undi akangi ko kwa Kamari kamwe kabi Kigali ubu nyine urawutegereje umukobwa uvuye i Kigali yaraje se nyine urumva yaraje pe hari naha kandi nyine kuba ari umukobwa w'i Kigali ni mwiza nta kibazo akoze ukuntu yasigaye yarabaye bro igitomati sinzi niba mutarahura ngake kuriya kwitukuza nibyo uri kwihako baza kwitukuza wowe ariko abantu iyo bagiye i Kigali b'abazungu ariko uriya mukobwa uri ukuntu ataragenda yasaga isuku yasaga nyine niba amazi y'i Kigali agira umuntu muzungu ntabwo ari amazi biriya ni amavuta nibyo bita kwitukuza nese amavuta nyine y'i Kigali ntabwo ari nka hano iwacu ariko nyine ubu nanjye ngiyeyo ni uguhita bumumetisi
nyine bafite amavuta ameze neza n'amazi ameze neza ntabwo ari nk'ay'iwacu tujya kuvoma hariya mu mubare. arakubeshya ntabwo ari ibyo kandi reka nkubwize ukuri sibyo uriya mukobwa nta nubwo ari ku rugero rwawe nushaka kumwihorera hariya rwose uri gusoroma ibigusumba nushaka kubyihorera ubwo nawe aratangiye. ese ubundi reka nkubwire Kamahoro urabona utari agakobwa keza wibashye unatahiza hano kuri mpamvu nguraho inkubwatsi gahabwa amabyi kandi birazi mwese muranzanye ndetse nawe ko nawe ntabwo utagenda muteze hari ihene harimo tasikeri n'umukobwa mwiza ariko se waretse ukumva Mahoro ni umukobwa mwiza umukobwa ufite umuco urumva nakuriya kuvuga ngo nagasazi niki ntese ahubwo si byo bituma umwana mwiza kurushaho ewe ntago ubu hari ozanga abakobwa bazimujya gushaka za karashika ngo zivuye Kigali osh ntago ubu hari Mahoro urebye nibyo byagushajije mu mutwe wabuze n'ibyo urimo wagiye aho ngaho mu kigunda sinzi ibyo urimo mva nkubwire ko fata umukobwa mwiza muzima nyine mfite umukobwa niyo nzobe Mahoro arayifite niba ari ushaka kandi inzobe ya nyayo itari inshishura n'izindi we yarayishishuye biriye byo kwitukuza yaritwitse harabaye nk'inyasha nawe rero nanga yuko nawe dupfa ikintu kimwe nawe dupfa ikintu mukuru wawe dupfa ikintu kimwe nawe nanga ko mubwira niwangishaga inama njye nkugira inama ngutungiye agatoki umukobwa muzima ntajya gushaka nawe uzamwijyanire ubundi wowe hari uwo ufite uzaba ari uzajyana njyewe mba nkubwiye ibintu uko bimeze nkakubwira uburyo nifitiye umukobwa mwiza dukundana warangiza ukajya kumbwira iriya ngari uri utatinya no kugukubitira mu nzu uriya reka nkubwire rero ko nta kintu nakubwiye ntuzampfane nugenda ugashya uzamenye ibyo urema akira dore ashya se mwikwa ni akira shaka uri gukina nabyo nawe hahora harara ntabwo hajya ibisiga nawe ugenda reka mbyikorere reka mbyikorere muri sukuri wowe ikikoro ariko ko mbona wabaye urutamvaho ihene sinari nkubwiye ngo uze gutahana nayo